Iyi nzoga igura ingahe? 2.5 2.5 Ubwo se wagwe zangahe? Ngewe se? Eh. Ebyiri zonyine ziranyica ko njyana amasirano. Ngo ntabwo bagufata uriya mwana. Kano uwo muri gikondo kubera iki mudatanga ayo makuru ko yabuze ibiryo njyewe nakaba ku muhanda nigendera kuko njyewe byaranambabaje cyane ubu sinzi indengakamere kutubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 kudashyira mu bikorwa gahunda yaguma mu rugo kimwe mu bikomeje kugaragara mu gace kazwi nka Gashyekero kagabanya umurenge wa Gikondo ndetse n'umurenge wa Gatenga yombi akaba ari imirenge yo mu karere ka Kicukiro ahagana ku isaha 4:25 bikira saa 4:00 z'amanywa kuri uyu wa kane nibwo twari turi muri aka gasantire aho batari bake bari bamaze gusinda inzoga bagenda bazinywa mu macupa mu muhanda rwagati abandi bicaye mu mbega z'umuhanda abandi badatinya kuzinywera mu ntoki gusa ntabwo byigeze bitworohera kuba twagira umuturage tuvugisha kuko tukigera muri kano gace abanyerondo bo mu murenge wa Gikondo bagendaga birukanka inyuma yacu abaturage bagenda babahinda bakanabatera ubwoba bakababuza kuvugana n'itangazamakuru ariko kubamaze kwinywera kamanyinya bo bemeye kutuvugisha nubwo bamwe muri bo babanje kuba turi inkamba z'amabuye bakatwirukanka n'abashaka kumena kamera ngo kubera umujinya baterwa nuko batigeze bahabwa ibyo kurya ngo mu rugo ibyo batanze njyewe ndumukarane kubera ko ntazi kwiba urumva njyewe nta kintu nigize mbona njyewe ngo ndukara wazina nkora ziniya pe kuko ziniya kugira ngo niringa ntahemuka abo mwabihaye saba afite imodoka nkamwe saba akiri turabona wahembutse none se Yesu Kristo atugarira mu bye tugasinda tukabyahise ku murongo se ndebe si nziza se ntiwayiceza se ivuga nk'iki Yesu ku murongo Yesu ni ku murongo nahimbutse ariko niyo urava mu murongo arinjira mu ndi mu mwanya wawe bajya gute iyo mitwaro wikoreye ngo yamarira ifite yazi ariko biyokomeza kuko dukunde we tonango tona ndimi na ipeni tona ipeni iki tugana None se izo nzoga muzikura he kandi tubari dufunze siyo pombe pombe siyo pombe batwaje ko tugiye kuvuga ikinyarwanda gitwe nahita wambari bamuremewe gutanga amakuru ku bushake bwiyabukama amafaranga amakuru atangirwa amafaranga wawe natanze kumwe bakuye ibisemba muzabijyana mu cyatsi yatanga uburenganzira bwe nabwo azata mu bibuze wowe baguhaye ibiro bingana Nana, we yakoya kimwe cyakabiri arampfungurira uwo muntu arahari urumva wowe ntabwo nda guhanda amakuru kuko uri mutwara sibo wahangaha namwe matanga ibyo nawe kutamenye mutwara siko bavuga ko mutatanze ibiryo bimeze gute uyu nguyu ni mutwara sibo bivuge yarakwe arakwishura umutekano afite na resi afite na rese yishyura umutekano wo muri Gikondo kubera iki mudatanga ayo makuru ko yabuze ibiryo kabo ku muhanda nigendera kuko njyewe byaranambabaje cyane ahubwo nawe ni wowe dufitanye ikibazo ku kibazo cy'uko badahabwa ibyo kurya umwe mu batwara sibo bo muri Gikondo yavuganye natwe arimo guterana amagambo n'abaturage aho yagize ati none wowe nta kibazo ngira nawe wowe ufite isibo yawe wowe ufite ikibazo n'uwo muri isibo ya gatandatu none amazina yawe witwa nitwa Imana Sandrine n'ubu n'utarabona ibiryo yiyandika agende ku kagari ibiryo birahari umuturage utarabonye ibiryo ku kagari yagenda agafata ibiryo abo ngabo n'aba bagiye banazerereye hari waje hano live yaranditse pe none se hari igihe bagenda nyine umuntu akababura ariko baza abana baturage bandi bahari mubaze babaze niba barabuze ibiryo hari abo twasanze bo basinze nubwo abanyerondo barimo kugenda batugenda baturira amahoro izi nzoga ziva hehe
Guhagiye hano nta nzoga twana na abacuruza inzoga tuzi hano twebwe twebwe nta mana ariko bari mu kuzibona urabona abazinywera sino ya nabo mbona vya abone kubona n'ubu turebe turi hano sinzi abazikuye ntago bazikuye hano muri gikondo muri gikondo ntazi hari hakwibazwa nimba umurenge wa Gatenga ndetse na Gikondo gushyira mu bikorwa gahunda yaguma mu rugo bitabareba bikakuyobera aricyo cyatumye tuvugana na Mugisha Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatenga mu ijwi rye avuga ko ngo kano gace bazi neza ko gatuje ngo kandi bubahiriza amabwiriza ngo dore ko hanahora polisi nk'uko ubwo tuvugana kuri telefone nawe yashimangiraga ko ngariho aherereye ndavuga intungu ngo ndi mu gasekero Oh, Chetanjirango, only one the kind of governor. There's a one where I was a Buhaha. I come over now, I don't know about the Samana. I already have me and governor. I tell you, in the one girl, I just hope. Twifuje kuvugana n'ubuyobozi w'umurenge wa Gikondo, Madamu Mukasano Suzana. Intro zose twamuhamagaye ntiyigeze yitaba telefone yacu tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ari nabyo byanakozwe n'umuyobozi w'aka karere ka Kicukiro kuko twamuhamagaye tukanamuha ubutumwa bugufi nyuma ushinzwe itangazamakuru mu karere ka Kicukiro akaza kuduhamagaza nimero y'umuyobozi nshingwabikorwa w'aka karere tukamubwira icyo twashakaga kuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'aka karere kuva ubwo kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru nawe yari atari yaduhamagara cyangwa se ngo asubize ubutumwa bugufi bwacu ibi bibaye mu gihe minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Bwana Gatabazi Jean Marie Vianney mu kiganiro aherutse kugirana na BTN TV yari yasabye ko abaturage ndetse n'abayobozi bagomba gukira mu bikorwa iyi gahunda yaguma mu rugo mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 mbere na mbere abaturage bafite inshingano babyibuke inshingano bafite niyo kubahiriza amabwiriza aba yatanzwe guma mu rugo ikaba guma mu rugo ntibe kujya mu muhanda ntibe kujya muri karitsiye ntibe gutembera ntibe kwirwa abantu bagendagenda hirya no hino muri karitsiye babyumve hanyuma abayobozi nabo bashinzwe gushyira mu bikorwa aya mabwiriza inshingano bafite niyo kwigisha niyo gusobanura niyo guhugura niyo kwibutsa niyo kwibukiranya niyo guhitura kugeza igihe umuturage yumvira akubahiriza amabwiriza aba yasabwe hakwibazwa igihe abayobozi mu nzego z'ibanze ndetse n'abaturage bazumva ko bagomba kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 bikakuyobera mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri uko bisohotse bivuga ko tubari tugifunze nyamara ukaba usanga utu tubari dukora ku manywa y'ihangu inzego z'umutekano ndetse n'abayobozi b'inzego z'ibanze nabo babizi neza ko utu tubari dukora ariko tugakingirwa ikibaba ari nacyo dushingiraho tubona ko kwirinda iki cyorezo bikiri umugani mu gihe ibikorwa nk'ibi bikomeje gukorwa ku manywa ya Rukamba BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi iyi nzoga igura ingahe abiri n'itanu abiri n'itanu ubwo se wabwo izangahe ngewe se eh ebyiri zonyine ziranyica kongera na masirani we ntabwo bagufotora mama we tubwire bigusa ntabwo ari gufotora nonese nawe utangiye kuza neza papa wumva ugenda mujye gufotora hari ahakurya indi sema dako numva urimo kudukanga cyane urigiye ntari meze bi tarangura ka ntako nabaha amakuru ese amakuru aragurwa uko musore bimeze bi bimeze bi ushaka kumbaza iki se nje mwana TV wani yaranda yera kurakaje Sinzi zas? Niwayicezas? Ivuga nk'iki? Mujya Yesu ku murongo. Ijya Yesu ni ku murongo. Na himbutse ndiko niye. Urava mu murongo ari njira mundi mu mwanya wawe. Bajya gute? Ya mitwaro wikoreye. Ga ya mari ya ifite yazi. Ari ko byokomeza kuko dukunde we. Tona ngo tona. Eh, bimwe na ipen. Asa. Ari to ni patachi tugana. Nonese izo zoga muzikura he kandi tubari dufunze. Siyo pombe, pombe, siyo pombe. Watwaje ko tujye kugikirwa n'igiswe. Nitombari.
Hani makonyo yangu. Nabya binkari. Inkari ndi kunwa ni nkari ndi kunwa ngiye ko bibusaza. Ni nkari ni kwa mana. Nase ngizwa yipe nizi sana inzoga. Ke ni nkari. Umwe yipe pino kirize wa. Ariko muri gikondo urabona ko byibura abanyerondo bakangurira kwambara gapfukamunwa. Babaye beza hano ntago akidu. Hano ntago akiduye mukiro. Batanga corona kana findeze y'corona. Kona gaza y'inkamwagize amafaranga mu singa rimenate mudasenga. Iki? Yesenga imana. Jisika dusenganya binyi. Hey, mwarakize mukoca abantu ngo mwanga magorofa mugure mubibona kazi. Nge vitano mukore ko numwe ahantu bazubase tukumujyana Eric. Imyaka 28. 22. Nana mu yavutse muri 2. Afite nga Eric. Na Jamari imyaka 18 na Kudire imyaka 12. Umva mwamuhanga he ko ubwo njafite namuhaye ubwo impano yaremanye na bwanje. Mwamuhanga ko mumujyana. Nana nubwo butumwagire nabo banyerondo babibutsa kwambara agapfukamunwa no kubahiriza aya mabwiriza. Savuze ko babaye abantu beza se batakibahutaza. Akibamba bari nyese nyazanye kuru. Sawura.